told the ocean, you can only come this far. And who showed the moon where to hide till evening? Whose words alone can catch a falling star? Well, I know my Redeemer lives. I know my Redeemer lives. All of creation testifies, this life within me cries, I know my Redeemer lives. Yeah. What about you keep going? Saa kabisa. Barama, hivi tafadhali. Unaona unifutia ni kandi ndakize. Nae, hivi tafadhali zongo. Ni fuzo yako kuambia Frank. Azungu já disse ali. Eu não sei se você está aí falando.
sinzi umuntu ko mu mitima twikeneye ariko icyo twebwe turi ariko tugomba kwambara kugira ngo tubone ukuntu duhangana n'aya makipe ngo wowe nyine na kapiteni ugomba kureba ukuntu wa oruganayizinga abahungu bawe kugira ngo turebe uko tuzaba turi sitede icyo gihe ariko tica ufite ikibazo gikomeye I don't know what you're doing.
Ariko nibyo bisaba abana kubatoza hakiri kare kugira ngo azagere mu zabukuru bameze neza. Imirimo ariko ni myiza gato ndayikunda ko mwifuza ko nazawusuka imbere yanjye n'azaza kandi imirimo ifasha gukomeza. Njyewe numva nakora imirimo ikomeye ariko numva ntiyifuza kumusiga. Aho ushaka samu ariko ushaka Joseph kuri ikinyabwoko. Nifuje kuba umusirikare mu buzima bwanjye cyane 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 kandi nakundaga kureba ifoto yanjye ya papa. Nakundaga kureba papa acyambaye inifomo atari akora mu myaka ishize nyabaga kera mu myenda ya gisirikare. Waramubonye se ari umusirikare? Muri filime nakundaga kurwana n'abandi bantu baraninyaga cyane amarani nyungu ntabwo yapfa kumvugisha abandi tumurangiza. Ariko saa muranshanga ubwo umusirikare se ni intambara ugira? Umusirikare w'u Rwanda rero ntabwo ari intambara ahubwo umusirikare w'u Rwanda uharanira amahoro no kuba afite ikinyabupfura kandi buryo umusirikare mwiza ni uharanira amagara y'abaturarwanda akarinda n'ibintu byabo. Ahubwo mva nkugira inama rero burya saa niba uzi yuko twe gutyo kuri mama wawe ugenda umusaba imbabazi kuko n'iteka ry'Imana rya gatanu riravuga ngo mujye mwubaha ababyeyi banyu si byo? Ibyo Festo avuze ni ukuri nukomeza kuba umugome zirukanwa muri aga nirukanwa muri aga nzagerageza gute? Ako nzagerageza saa nzagerageza ndebe ko bizacyubutse nzareba uburyo nzabigenza kugira ngo ntibagerageza. Asanze munsi y'uburiri bisangiye sinzi ikintu wakorera.
Oya, mwene mugende. Ikibazo ndakikurikiranya nazo. Mubyeyi cyo twagutumirije hano ku ishuri twagira ngo tukubwire ko umwana yakoze amakosa y'iby'inkweto z'abandi banyeshuri ariko mana yanjye ni iki nakora nkuko mwari mwarabitubwire rero mubyeyi mwatubwiye ko umunyeshuri wanyu tutazamwirukana mbere y'ibiruhuko niyo mpamvu twatubatumijeho kugira ngo mwumve amakosa yakoze hano ku ishuri ariko Sam ni iki ntagukoreye koko animate ndabasonga umumpera igihano kugira ngo n'abandi bana barebereho kuko turambiwe abana bananirana ahubwo reka mukire kuri asamburema tumuhane bose babireba oya ubinkorere nimwebwe mwabishobora rwose ok turareba uburyo kitwaza kumuhana bigakemuka rwose urakoze kwakira igitekerezo cyanjye ndabibona nasubira mu rugo Two, three, four.
Nashimisha kuba nakubonye. Ese ni wese. Aya naje kugusura. Aya baragufuhira. Tuzi nari. Zanikira gute. Uzabibona n'uwanjye. Ndabibona. Uzanshimisha. Yemeye. Sayawe. Kuba ka.
neza ndishimye cyane nejejwe n'ibintu wankoreye uyu munsi siko neza wagira ngo uri umusirikare ndagushima yuko umwana umwe wampaye w'ikinege utigeze amvana ikintu ndagushima mama yanjye yuko ari umwana ufite imico myiza kandi nkaba afite icyizere cy'uko azavamo umuntu ukomeye akagira icyo amarira azavamo umuntu ukomeye nka Genero Gisa Rwigema nk'uko yari ameze mbere shima imana ibyo ndabigushimiye
Uziko abantu benshi bakunze kutita ku miryango yabo bakiringira compassion n'ibindi bigo ukwiye kwisubiraho ako witeka shimwe we utuzanira abagira neza ubwo rero nanjye nari naje kubasura Imana iguhe umugisha kuko biba bitwenga ko utuzirikana ku mutima wawe turagushimiye cyane Murakoze namwe kumeze irinde umutwara. Reka dusenge. Mana nziza, kandi gusengera dushimye izina ryawe. Batwinze na saa satandatu zatwinziriza n'ikibi. Databuja waratwinze urugo kugira ngo dusigare amahoro kandi natwe tugiye kugenda tugiye imbere. Tugendamo. Tuza twize ko Yesu Kristo ni umwami. Murakoze Imana ibahe.
Imana yabarinze inzira mwaje mukagira hano amahoro ibaherekeze bajyane bageze imuhira mukiye muri amahoro kandi turishimye cyane nubwo ubona yo n'umusore wanjye atakubwiye ibintu byinshi nuko urabizi akana k'akanege ayifite utuntu tw'udusoni n'ubutesi bwinshi ariko waratsinzwe se ku mana yanjye umva jya wizera imana ku mana yanjye umwana wanjye isabaye iki urasaze cyangwa numva nshaka kujya mu gisirikare nta kindi nicyo nshaka ku mwana wanjye urashaka kugenda ukansiga hano njyenyine urabizi ko ari wenyine mfite none ngo ugiye kunsiga mva mubwire sibyo ndashaka ko ugenda ukiga ukaba umuganga ukomeye ibintu by'ubuganga ntabwo ndi kubyumvamo njyewe ndi umusirikare iki ariko urakomeje ku mwana yanjye umwana wanjye agiye kumbera ikigeragezo neza ariko niba ugiye kunanira ndaje mutumire izegitivu akumpanire samu garuka hano vuba garuka mana we
Mama yanjye kubera iki? Kubera iki koko? Kubera iki njyewe? Umwana wanjye aziga. Aziga byanga byakunda aziga kandi aziga muri agape yabyanga yabyemera agomba kwiga kuko nicyo namuteganyije aziga. Aba turabatsinda. Mwereke. Twabarangije. Twabarangije. Abo ni abagutesha umutwe bihore. Nyuma nta kintu afite. Ariko mama. Ariko reka mubaze saa. Ko kuwa gatandatu. Haruhari kandi ko twabishatse haruhari. Agatandatu nari ndi mu muganda. Iyo ni nk'iyo miganda yanyu. Ese mama ugira ngo mugende gutema nanjye ngenda kwikosora. Tu. Ntabwo ari mu mwanya. Ese kabo. Tekereza ko twe n'aba mama tugira. Turabagira ariko ntago badutegeka. Urigishwi. Turabarangiza, nimurangize iyi ngiyi. Iyi ngiyi nayirangiza. Aho. Umugore we namurase. Mutima fiso yo. Yo musi yo. Karose mura. Akaita rasi. Akaita rasi wa duti zako. Sha. Zaki. Kubare zindi ni muziba. Zindi zira. Zindi ziba. Zindi ziba. Zindi ziba. Zindi ziba. Namba bari. Marisha n'abazungu 15. Buretse sha, buretse ndakuzi. Mereza sha mbere gato. Ni Marisha n'abazungu 15. Mare ebyiri.
Mare eshatu, imare enye. Abarangije. Mare esheshatu, uyu ntakuragira. Niba ntakuri rata ntakuri. Ni esheshatu kureba. Badutsinze se. Wapi? Utambwa ko ba. Wapi? Wapi? Mare esheshatu saba bimara. Imare eshanu n'abazungu 16 z'ubwo ni banga. Kabarangije. Kabarangije. Aguinha na tazuha. Tu usa chá, tu usa. É, cozinha para tu andi. Ai, cachá, andi. Para tu andi, cachá. Tu usa. É? Isso. Vai, tchê. É que você vai? Vai, tchê. Vai, tchê. Vai, tchê, como boa. Baje bashaka kandi urabizi kuri inzobere muri iyo gahunda mu ba komisiyoneri kwemera urabizi na uko nyine waduhombe duhombye demiri kubera wowe samu waji wajiteroka mama wawe ayi mvuga ni mubizi mana mama akaze mana na kumutura arakaye muti umuriro ni umuriro ugomba gukarana aho kina nyine sawa jama nari ubwo utamuzambona ugomba kwisubiraho aha tubabibara tubibonye twikira gahunda uze zira demir umuntu ni hari ubona akantu akubita mani sawa jama ntabwo muzongera kumva ariko iki iki kibazo mani ye mama ikigo yanshakiye ntabwo aricyo nshaka iki ntago nibuka ni ibigo by'abarokore niba ari mwangoraga ubugiye kuba pasiteri ubusore namwe murumva mumushyigikiye ngo namwe murabishyigikiye ko nyamwe iki kigo oya ma niba ndashaka kujya mu kigo cyiza kirimo imikino aho uzajya wari uri fizikali fiti aho umeze neza akantu mwanya arafata umusaza nzaba ndeba ko uzabyubahiriza neza sha bayitonze tuza he mama urongo ngo mwana sa oza tuza n'abantu bakubwira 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 Nereni mwenye nisabone kuwa mwenye tondo huu na nukonda anjira mwenye. Ndavuwa yuko ngusize hehe. Ako vorete na nyeza nyenawara wa tipe. Oya na ngusige mwenye. Oya vitu kwa izinda. Vitu kwa izinda. Enda. Karu hora mkwa kwa mama. Yoku ujia nukia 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 nukia
ate dukomereza aho Shoti na Kristo Yesu mbaraka. Shoti na Kristo mbaraka. Akusubiramo. Aho. Shoti gabyose na Kristo Yesu mbaraka. Hello? Mwiza kagiye ko. Kagiye yashoje garanje. Nina yashoje. Ndakane twashoje. Nakira. Turaje tuzana n'ingoma. Agasohora imodoka mu garage akagenda umugore ataza aho yagiye. Ntago biba. Wow. Nda sana. Yashoje bijya bibaho. Ejye bibaho se. Talk about it. Inyatsi. Aya bonga lakcha. Wambashe. Uri ni danga. Ana kudanganya ari nidanganya so have your thing ubundi ramwe twebwe wese tesura twese